ndagutumiye umura cunziza inkura crema na baby ngo nabonira sara ngo aranshajije nibuka neza rero aho twashurije umusore wacu crema we yarabonaga neza kari mu myaka ya kera ndetse yari mu kurwanira intambara y'urukundo kugira ngo atsindire divarienne nyine diva we yaramurebaga akabona ari nka sasha uwo muri ibi bihe nyine 2024 mu guhangana nabo basirikare b'ibwami rero ari kumwe n'uwera nyine umukobwa mwami nibwo ikanza guye mu masi agiye kwiburuka tumusanga yuburukiye muri piscine nibwo yahise avumbura ko ari mu bitaro by'abantu barwaye mu mutwe yego abarwayi bo mu mutwe nyine mwindi uvuga abasasi ndetse yari indera mu hagati amezi atandatu se ntiyarashize ubwo se yari yakubiswe ikintu kiremereye mu mutwe na Monsieur Kadafi w'umusamari wibandira ikomeye nibwo yari yasaze se hanyuma se ubwo bamuzanye se mu bitaro icyo yibaza rero kuki se muri ayo mezi atandatu yose igihe ari umusazi we yari ahari ariko yaragiye mu bundi buzima yarakoze urugendo rwo mu bihe none se twashoje twibaza ese burya abasazi bari kwivugisha nibyo banyuramo baba bahari badahari twe twabareba tukabaseka nabo burya baduseka baba bibiriye handi hantu se mu bwonko baba baragiye bambaye undi mubiri cyangwa dukomeza gukuramo byinshi rero ngo iby'isi n'amabanga ndagutumiye muri iki gice ndetse reka tuyigire finale dutangire indi y'ubununusi biguruka bitumbagira niba uri mushyano kora kuri subscribe niba we tumaranye igihe rero nshuti yakadasohoka urabizi ni mu mabara yose ibikenewe urabizi harimo like komenti n'ibindi n'ibindi inkuru kitumbagira cyane fire cyangwa imitima myinshi reka tuyisoze inkuru rero finali tuza dutangira indi ngendi crema ikasi yakwijije indi tuzatangira aha nuko nyine ni crema witonduza yibagezaho naho ubundi ni danje ndakubwiza ukuri ntiza gucike ikazi rero ugubwe neza mu byiri mu byose nawe herereye hose aha ni mu nkuru z'urukundo mix nibyo nshuti neza amatwi njye nakeka ko igihe naganiraga n'abayirutingabo umusirikare w'ubwami nyine nabawera umukobwa w'umwami wenda nakekaga ko kuri ino si bo bandi bagabakana ndimo kwivugisha nibyo sinashatse kuburanya abaganga cyane abadogiteri nari mbizi ko ubwenge bwe buhoraho bugarukira nindamuka ntangiye kuganira kuri topiki z'ibyo nahuye nabyo mu bihe by'ubwami bya kera batari bubyumve batari nubasha kubyakira bakabisipuruta nyine nari mbizi neza ko iyo nkomeza gukuza muri icyo kiganiro bari guhita bampima bakabona ko nubwo batampima bari guhita bavuga ngo uyu mwimurekura uyu ntarakira ibisasi njye nagomba kubabaza se ubu nagera mu rugo gutera ibitaro ndi hose ni ibihe nibyo abadogiteri barambwiye ngo ndi mu bitaro by'igihugu by'abarwayi bo mu mutwe indera nibyo nshuti neza amatwi njye nagomba kwikanga cyane bambwiye ngo nageze indera ndera urashaka kumbwira ko ndi mu bitaro se by'abarwayi bo mu mutwe yego crema aha niho uherereye umuntu wakuzanye hano yavuze ko ari mwene wanyu wa hafi we yitwa Medi uramuzi se Medi yego Medi ndamuzi neza twiganye kaminuza se ni n'inshuti yanjye ya hafi uwo rero niwe wakuzanye aha ni nawe muntu rukumbi ujya uza kureba uko umerewe aza kenshi muri weekend iyo yasibye ari weekend imwe ikurikiraho aba agomba kuza ndakeka ko n'ejo uko ari itariki ya nyuma y'ukwezi asho azaza Medi mbega yakubaye hafi igihe cyose wari urwariye hano none se dr reka tureke Medi nta wundi muntu se ujya uza kundeba oya nta wundi uwo nguwo gusa ni wose uwo Medi gusa nyine nshuti neza amatwi rero iyo mvuga ya dogiteri yari inkanze byari ngombwa ko nibaza nkagira amatsiko kuki se Medi gusa none se bisobanuye ko umubyara atazi ko ndi hano mu bitaro cyangwa none se sasha se we ko ntaraza kundeba none se sasha kuki yananiwe kuza kundeba niba ari ibyo bibazo nyine ari ukubera we byanjeho gutyo bimbwiriye kubera we urukundo namukunze niba ari ubusazi se nkaba narasaze nakuswe ikintu mu mutwe ntibyatewe n'uko nakundanye na sasha baby utuneza amatwi rero utabyumva gutyo byambabajeho mu rwego runaka mbega abantu b'ingenzi niba baraza kundeba nibyo unasabye dogiteri rero ngo babinkorere nyine bansezerere ibitaro nyine ngaruke i Kigali bansezerere ibitaro nyine ngaruke mu murwa muganga arambwiye ngo hari ibyo bagomba gukurikiza ngo ntibaranyumira gusohoka ngo hari ibipimo bya nyuma by'ubwonko barebe niba icyo kibazo kitazagaruka vuba cyangwa kitagaruka cyangwa nakize nyine bamenye n'ibyo bandika ku bipapuro byanjye ikindi kandi bavuga ko batandikura njye nyine ngo baranshyire mu maboko nyine ya mwene wacu uribuze kundeba ubu ngo kandi nyine wanzanye muri ibyo bitaro dogiteri naramwumvishe ubwo nabasabye ngo bampamagarira ubumedi nyine akaza ku bitaro akandeba uyu si ngombwa kumuhamagara turabizi neza ejo agomba kuhagera azaza si itariki ya nyuma y'ukwezi se iyo sisiteme yashyizeho buri gihe aba hari turabizi reka nakubwiza ukuri ko ufite mwene wanyu mwiza rwose ukwitaho cyane ni inshuti nziza pe dogiteri ibyo yavugaga byose nyine sinashaka guhangana nawe ngo mbe namuburanya nagomba gutuza nkategereza Medi ngo azaze ejo kugira ngo ngarukire mu murwa nanjye numvaga mfite amashyushyu cyane yo guhura n'abantu nkunda ndavugamo mama mubyara hamwe n'umukunzi wanjye sasha umunsi wakurikiyeho rero nibyo
Medi yageze aho ku bitaro. Medi tutarahura yabanje kujya kubona n'aba docteurs. Byari ngombwa kuba mpa ripoti y'ukuntu merewe nyine uburwayi bwanjye bugeze. Uwo munsi Medi yaratunguye cyane. Akubitanye n'igitangaza cy'umwihariko bumaze kumubwira ko ubwonko bwanjye bwasubiye ku murongo. Iyo raporo docteur yari yanditse Medi kwiyumvisha no kuyakira byaramugoye cyane. Yashimye Imana cyane. Uzi kwaketse ko ngira ngo ari mu bitotsi arimo ararota. Aba docteur bigaragara ko bamaze kumenyana nawe. Baramubwiye ngo ibyizere byo tukubwiye niko bimeze. Bamwemereye guhura nanjye ndetse baramubwira ngo bamubuza nyine ngo nagire ikintu icyo ari cyo cyose ambwira gishobora kuba cyakanga umutima wanjye. Byo bamuje na Medi imbona nkubone. Yewe sinivujaga ko nkuye nari mucuti wanjye ku yindi nshuro. Nitegereje Medi. Vuba byihuse. Nese nkurura ishusho ya Rutingabo muri ya myaka. Ya myaka ya kera cyane mbere y'umwaduka w'abazungu aho nari naragiye nyine. Ikintu navumbuye imyambaro gusa n'imyambarire nibyo byabatandukanyaga. Wenda no kuvanga mutunzi tw'Udufaransa n'Utwongereza. Ariko buri kimwe cyose ariko bari bahuje. Medi ku nshuro ya mbere byaramucanze kuko yamamagaye mu izina ryanjye Clément. Nanjye nditaba. Arongera mpamagara ku nshuro ya kabiri Clément nditaba. Arongera ku nshuro ya gatatu nanone nditaba. Arambaza ese uranyibuka uri bukundi we? Sinashatse kumukura mu nzira. Ndamubwira se wowe ni inshuti yanjye buri y'ibihe byose se Medi. Ye Medi mbega ntiyumvishaga ibyo arimo kumva yaratunguwe. Yahise azarampobera cyane arimo kuvuga amagambo yo gushima Imana ngo yanyijije indwara yo mu mutwe nyine ibisasi. Nibyo ibyo Medi yavugaga rero n'uburyo yabivugagamo byatumye nanjye ntangira kwizera. Wa mugani minyama meza amayo meza atandatu bari kuvuga nari nararwaye ibisasi ikibazo cyo mu mutwe. Byari ngombwa ko twicara hasi kugira ngo tubanze tugire ibyo tuganiraho utundi. Ikintu cya mbere nagomba guheraho nagomba kumubaza mama umbyara hanyuma na Sasha. Bite Sasha w'ibiti. Medi yarambwiye ngo tuza ngo nta kibazo ntugire impungenge. Abo bantu bose ngo nta kibazo ku ruhande rwabo ibintu byabo bimeze neza. Nagomba kumubaza se none se ibintu byabo niba bimeze neza bamerewe neza. Kuki se ari wowe gusa wazaga hano ku bitaro kumbona hari icyo nabakoshereje se? Kuki se wazaga wenyine? Medi yarambwiye ngo tuza. Ngo nituva hano ku bitaro ndaza kumenya ibintu byose uko byifashe nta kibazo. Medi narabimwemereye mwemereye ibyo ambwiye ariko nabyemeraga ntabyemeye nyine. Ariko impamvu nta yindi disi numvaga mfite amatsiko mfite amashyushyu nshaka kumenya uko abantu nkunda cyane bamerewe. Cyane cyane nshaka kumenya n'uko mera amerewe. Icyo nibuka kuri mama ndibuka ko ishuri hanyuma nahamagaye kuri telefoni n'umwicanyi Kadafi w'umusomali ariko umbwira ngo ngende nihute ngo njye kumva ngo mama ngarashaka kundaga ngo numve ngicanyi mavuga ngo atarashiramo umwuka. Guhera ubwo rero ntabwo nsi bijya mbere kuri mama. Nayo niyo mukuru yemeruka mbega. Sinari nzi rero niba ari muzima niba se. Baramugiriye nabi bakaba baramwishe. Ku nshuro ya nyuma ndibuka ko mama yari mu bibazo mbega. Yari muri danje. Nyuma y'uko Medi rero icyo kiganiro yasa nk'ucyubitse. Byari ngombwa ko mubaza njyewe ku bwanjye rero. Naramubajije se Medi mbwiza ukuri. Kuko nari narasaze. Aba docteur ko ariko bambwiye. Cyangwa wenda banjijishaga. Se kugeza kuri iyo saa sinizeraga ko koko ngo naba nari narasaze. Sinkubeshye. Icyo nari nzi ni uko nari mu bihe bya kera. Mu gihe mbere y'umwaduka w'abazungu. Igihe cy'abami. Medi yarambwiye ngo rero nibyo ngo wari umusazi amezi atandatu yose inyama z'insiri simbano nzaga gukurikirana. Ari umuntu ukuru yivugisha ufite amahane ukarwana se ubundi ukigunga ubundi hari nubwo avugaga ibintu bidasobanutse. Umuntu ufite ubwenge buzima nyine ntamenye ibyo uvuze. Byari ngombwa kumbwira Medi rega Medi igihe ntabwo nari nasaze. Nibyo abantu bakekaga gusa babifataga gutyo. Njye nari naragiye mu bihe nari naragiye mu myaka ya kera cyane. Yatangiye kubwira Medi rero ubuzima nahuriye nabwo muri ibwami nyine nuko nari ngawe y'ibwami. Namubwiye n'abantu nasanze basa neza neza nabo nzi inaha. Babayo. Medi we mbere yabanje kugira ngo ni brag ndimo ndamutera brag. Medi yatangiye kunseka arambwiye ngo ibyo bintu ntabwo bishoboka Clément rwose. Yewe ibyo ntibishoboka. Aravuga ngo namwe muntu umwana w'umuntu wabasha kubaho mu bihe byashize ngo yongere ahita abaho no muri ibi bihe ngo asubire mu bihe byashize kandi byarashize nyine. Nonese ko byarangiye. Kandi njye narabibahemo. Ni nk'uko avuga ngo urimo urabaho mu bihe bizaza. Buri muntu wese abaho mu gihe cy'icyo gihe nibyo nta kundi. Uri Vance ni wenda n'icyo kibazo cyo mu mutwe niyo mpamvu wabibonaga gutyo gusa. Aha ngarutse muri 2024 rero ntabwo nahise mbibona. Mbona ko nta muntu ushobora kwizera amateka yanjye ko mvuye mu bihe byashize imbere y'umwaduka w'abazungu. Igihe cy'abami bimanuka nyine. Narabitekereje ndavuga nanone aha ngaha ninkomeza kuvuga ku bintu byo mu gihe cy'ubwami. Abantu barancishamo ijisho kandi barabona ko nasaze nyine ubwenge bwinshi bugiye kunsasa. Shutunetse z'amatwi rero icyo kiganiro nahisemo kugishyiraho akadomo ndamupfundikira igitabo. Kuko abantu bose nabo babona ko ubwenge bwabo utari kubasha kubyakira no kubyikorera mbega ngo babe banyumva. Bakavuga nyine ngo ibintu biri kuvuga ngo twe byaducanze ndukabona nanditse muri komenti ngo ngiye byanyabiye undi ngo ngiye byancanze. Ngo ntabwo ndayisobanukirwa. Iyo nkuru nababwiraga nyine mu gihe cy'ubwami nta kwisobanukirwa kuyakira byari byabananiye nyine. Ariko isi ibaho byinshi shutuneza amatwi mujye mwitonda. Umunsi wakurikiragaho rero ibipapuro byose byari byabonetse na raporo cyari kigomba gukurikiraho nyine byari kugaruka mu rugo nkataha.
nkava mu bitaro bari bampimye ibintu hafi ya byose bari banditseho ngo ubwenge bwanje ubu ngubu bahagaze neza rwose najya no mu kazi nkakora nta kibazo ngo meze nk'ukomeza imbere nari meze imbere nyine batanzanira mu bitaro badusezereye mu bitaro rero tugaruka mu rugo nyine yari mu kagoroba nyine kuko nibwo ibipimo byabonetse no gusinyaho n'abagomba gusinyaho bose bahageze nibwo rero twaje kwikanga nyine tugeze i Kigali ubwanishi uwo munsi nagiye kurara home decodeshe kwa Nyamirambo gukeye nagomba kugira Medi ko nshaka kujya iwacu igikondo mubwira ko nshaka kujya kumenyereba uko meramerewe bibuke ko Medi bari bamubwiye ngo ntagire inkuru yo kuntera ubwo bambwira Medi arambwira ngo banze uruhuke ngo uzagende wagenda nijo cyangwa kuwa mbere iyo mvugo rero Medi yarakoresheje igihe yari agombaga gutuma nyibazaho gusa urumva yari afite rezo niyo mpamvu y'ingenzi se yatuma ntajya mu rugo muri uwo munsi none se kuva Nyamirambo ujya igikondo moto yasenyutse ntiyakugezeho niya 400 ntiwayibona yakabye 600 ahantu wagenda n'amaguru isaha imwe cyangwa isaha n'igice ukabura hageze ariko impamvu natekerezaga ibyo byose nari mfite amashyushyu mfite urukumbuzi rudasanzwe rwo kubona mama umbyara life ariko Medi ntigeze ashaka kunyemerera ngo njye mu rugo ibyo rero byagomba gutuma ntangira kugira impungenge ninaketse ko ari ikintu kibi cyane Medi arimo kumisha maze kuvumbura ibyo ngibyo rero sinashatse kongera kugira ibyo naganiraho na Medi byo gusubira mu rugo kuko nshaka kujya kuri Amerika ese nsaba Medi ese Medi mpamagarira Sasha mvugane nawe ho gato Medi yarongera arantsembera arambwira ngo nimero ya Sasha ngo yarayibuse nyuma yuko nyine ngo yataye phone ye ukwezi kwashize Medi nyine ibyo numvishe ntahari bumwepere kuko nimero ya Sasha agiye nyifite mu mutwe nibyo numbwiye nimero ya Sasha baby Medi yagomba kwikompoza kuyamagara dusanga nimero ya Sasha idacamo natunguwe nuko Sasha nimero ye idacamo oya Sasha rega twiganye turi inshuti ndamunsi ntago ari baba abantu ushobora guhindura nimero ko yiboneye cyangwa ngo telefone uyihamagara usange nticamo ari serieuse cyane ku bijyanye n'itumanaho mbega aho surprise nese nyeka ko Sasha ashobora kuba yarahinduye nimero ya telefone nayo navumbuye n'ikintu nyeka ko Medi ashobora kubaza ibijya mbere byose yaba kuri mail no kuri Sasha ariko Medi arimo kubimisha nyine hari ibyo arimo kunkinga sinagombaga kuguma aho ngaho wawe rero Medi akodesha Nyamirambo nge nagomba kumwigaho nkamwigira igishushanyo mbonera nkamucika nkamuca mu myanya y'intoki nkaza nkagira iwacu igikondo nkeneye kumenya ibyo Medi arimo kumisha kuri mail bituneza amatwi rero nyuma yuko ngeze igikondo aho inzu yacu yariri natunguye nuko nasanze ibiti amababi yuzuye ku irembo ni ahantu ubona hameze nk'adahadahere ku muntu mbega akavumba ubona ko imbere y'umuryango kabona n'akaho abantu badaheruka mbega urujya n'uruza ku muryango usanga avuniyemo urufunguzo vuba vuba nese mvumbura ko aho iwacu rero hashize igihe nta muntu uhatuye uhataha ese nibaza ibibazo byinshi ese uwo mama yagiye kuko bigaragara se ko hashize igihe kinini mama adahari njyewe sinimvishaga ahandi hantu mama yajya kuba bitewe n'ubuzima twakuriyemo aho wenda ashobora kuyafata urugendo akazamaraho igihe ubu rero kwirimo nabanje kwicara njya no mu gikari nicarayo ndimo gutekereza ibintu byinshi cyane mbega nka master plan ko nabatekereza mugenda rero mu gikari mamaze umwanya nibwo nabonye igitekerezo cyo kujya ku baturanyi nkabasuhuza nkabaza niba hari amakuru bazi ya mere yaragiye ku muryango w'umuturanyi ndakomanga ibyo ngo warafunguye hasohotse umudamu uyu turaziranye aranze nanjye ndamusi niwe muturanyi nyine muturanyi ariko ari umuturanyi mwiza ibihe byose mbega musabana byose umunyu nibindi nkibyo no gutumirana mu birori uwo mugore akimbo na umudamu yise mpamagara mu izina ariko mpamagara mbo na yumiwe cyane atangaye mbega ari nk'ikintu kimutunguye icyambere naribajije se kuki ikanze se kombonye mbere nyine sinabyumvishaga ariko nyuma yaho icyari kimukanze n'uburyo ntagaragaraga nyine impamvu yarazi neza ko ndi mu bitaro kandi ari umusazi ndi mu bitaro by'abarwayi mu mutwe none kuri ubu rero uburyo yarambonye nagaragaraga nk'umuntu ufite ubwenge ahubwo bwinshi nyine wuzuye nta kibazo na kimwe mfite nagomba kubaza umugore se hari amakuru yari yose ufite ya mamara bitunguranye nagiye kubona mbona umugore arimo ararira yihanagura mu maso avuga mu izina rya mama umutima wanjye watangiye gutera vuba vuba umutima uratera numva ndahabutse mbega umutima wanjye ugatera ukagira ngo ugiye kuvamo krema ibyo mwahuye nabyo ndakwihanganishije rata mwana wa wihangane si byo ukomere ukomere disi w'umugabo imana irakureba imana irakuzi ubuse ndahereye kugusobanurira mwana wa kumbona nta kintu kimwe si umugore uko yavugaga ibyo ngibyo ngewe byatumye mu mutwe numva sinzi uko nabikubwira nkomeza kuvangirwa mbega ese mu magiye uko ntarimo kugusobanukirwa ni ibiki se urimo gushaka gusa kuvuga mwana wa mama wawe nuko yavuze mama wari mu bitaro ntiyumva ntavuga shutuneza amatwi ayo makuru ya mama rero yarandiye cyane mbega numvishe mbaye nk'umugore ugiye kubyara ukuntu yumva ibise nyine babimeze tangiye kwibaza se mama koko mana nizere ko mama ntahazajya umutima wanjye numvaga wo gusunika amaraso ngo uyunguru uzamura ndi numvaga urimo gusunika ububabare ntikanze rero ndimo kwinjiga uwo muturanyi ngo tujyane ku bitaro arambwira ngo mwana ku bitaro hari iminsi babasurira ntacyo tuzajyayo tuzajyayo ejo bundi umugore naramusezeye ndambwira ngo ye ndaza kukureba tujyayo arwariye hese arahambwira nasubiye mu rugo ndicara ndabanza ndarira
nibaza ubuzima turi guca muri famiye igena mama mugiye nakomeje kurarero umuneza nkora ku bitugu inyuma mpindukiye nakubitanye n'ishusho umucuti wanjye Medi nyine niwe wari waje kundeba yankurikiye se Medi reka nkubaze ko waruzi ibi byose ntumbwire urabizi ko mama ari indembe ngo amaze igihe atavuga atumva ubwo se kujya utambwiye ubu se nkubapfuye ntamubonye byibuze ubu se kuki ntagiye kumurwaza byo byibuse ubu se mama namubereye umwana mubi gute gutya koko kuki se namuteje ibibazo ninjije mu by'urukundo ibyo byose navugaga n'andi magambo rero mu gahinda kenshi ndetse n'indimo kurira anakamyira nyine kakamanuka nshutuniza amatwi Medi rero yamfashe ku rutugu anyihanganisha nkandagura ariko nayo yari arimo kurira bitewe n'ibyo abona twanyuzemo gusa Medi yambaye hafi cyane sinamurenganya n'inshuti nzisi erega Clement ugomba kumenya ko umwana w'umuntu iyo yavutse hari ibihe byiza akaba n'ibihe bibi hari igihe cyo guterera imisozi hari n'igihe cyo gutambika mu bibaya nyine ariko ubu rero uri umuntu mukuru ntago murebera mu myaka afite umuntu mukuru umupimira mu bubasha bw'umutima we n'uburyo umutima we wakiramo ibintu n'uburyo ibiremereye ubasha kubikontrola akikaruma agashyira ibintu ku murongo icyo tugomba gukora nge nawe krema no gusengera mama akabasha kuba yava muri koma agakira agaru gukomeza kumuririra sibyo se kurira tudasaba imana ngo mana mutabara mukize ntacyo byaba bimaze imbere y'imana tugomba kumusengera bikazamuka ari nka mubavu se uhumura neza nyine umusengesho yacu ibyo nibyo witeka zakira none se mama yatangiye kujya muri koma ryari byatewe n'iki Clément mero amaze y'amezi atandatu wa munsi tukagutoraguye tukujyana ku bitaro ari navyo byari byatumye wahitugira ibibazo byo kurwara mu mutwe nyine ugasara uwo munsi niwo mama wawe nawe bwo yagiye muri koma mawe yatewe n'abantu baramuniga bashaka kumwica Imana ikinga akaboko arakomeza arahumeka Sasha arabinsobanuriye yambwiye ko abaje gutera mama wawe ambwira ko nawe mwari kumwe aribo bagukubise bituma ubwenge bwawe buguruka nyine buva mu gitereko Medi nuko arimo kongera hakugira nkomeze kurira mu gahinda natangiye guseka mama abantu baje gushaka kumwica bamuniga nibyo byamutumye ubungu bari muri koma gore nabonye ko aricyo gihe cyo kugira ngo umujinya afite njye kurangiza mbonye bo mushakira mu burangirizaho Kadafi uri mubi ibyo wakoze ugomba kubyishyura nisemo guruka nayo nicaye manabaje Medi se ndiye ufunze hano iwacu izi nzuki Medi arambwira ngo niwe wahafunze atwara imfunguzo akivuga atyo gisanagira imfunguzo zo kwirembo nasamye izo mfunguzo mfunguro rugi ninjiramo imbere nikanze amaranga mutima yageje mu bundi buryo nahise ntangira kwibuka ubuzima bwahise ukuntu nabaye muri iyo nzu na mere ndetse uko nerebaga buri kintu kiraho ni nkaho nabonaga mama wanjye nyine igihe twari tuhabanyeho mu rugo igihe yambwiraga ngo ujye wiga ushyizeho umwete igihe wenda yinshyiragaho agahato ngo rya igihe nari indwaye ariko akabikora n'umutima mwiza disi ndetse nibutse na ya minsi nateraga burage na mama tugaseka nyine turi kumwe tugaseka twishima cyane nibutse na wa munsi yambwiraga ngo nzite kuri Sasha baby nzamukundi ngo ni umukobwa nkwiye gukunda w'agaciro ku buzima bwanjye ibyo byose gena nabyibukaga nshuti neza amatwi icyakomeje rero cyo nikanze marira akomeza kuza nyine ariko kukundira umujinya wanjye ukiyongera kuruta uko warumeze ukikuba mbega inshuro ibihumbi narebye ku ruhande mbona icyuma cy'igiferabeto twajyaga dufungishaho mu rugo ndagifata ntangira gusohokana nacyo umujinya mwinshi ngeze imbere y'umuryango Medete nyitambika ngo ntugende se Clément kuva icyo giferabeto ugiye tuza mpfira mu nzira muvandi mpfira mu nzira Clément nago nkureka ngo ugende gutyo n'ibyo bintu bikore igikoresho ujyanye dore ufite n'icyuma ugiye gukora ibiki ngiye kurangiza uriya Kadafi ngiye kumurangiza Medi uriya niwe waduteje ibibazo agomba kubyishyura agatera mama ndabizi ko yigira ngo ari hejuru y'amategeko njye ngiye kumwihanira rero kandi ndamubona kibyeyi mvira mu nzira njye kwihorera Clément icara hasi utuze tudiringe turebe ukuntu inzira nziza wabicishamo kugira ngo Kadafi yishyure ibyo yakoze ntabwo ushobora kugenda uhubutse gutyo nk'uko ushaka kubikora ngo ugire icyo ugeraho sinkubeshye ese uribuka ko Kadafi afite imbaraga nyinshi kuruta uko ubitekereza aho kugira ngo wishurire gutyo rero wagire kwika ngo upfuyeho kugira ngo umuhemukire cyangwa nawe umwemeze cyangwa umuhane nk'uko uri kubivuga ese uzi kuri yatabura imbunda uzi ko agira n'abasore benshi bamukorera ese reka nkubaze ubundi ko ushaka kujyayo iwe mu rugo urahasi ahakora akazi isura urahasi ubusaha ari urahasi kuri ubu ngubu kuri isa ushaka kujya kurwana se nk'umuntu udatekereza gute shyiramo ubwenge Clément tuza dushushanya ibishushanyo mbonera nk'abanyabwenge hanyuma uzajya guhangana n'iyo bandi nicyo gisumo igihe gishushanyo cyose n'inzira bacamo ndazizi kugira ngo umugereho nibyo Medi ibyo yavugaga muri ayo magambo ye urabirebaga mugane ukumva harimo ukuri naramwumvisha icyo gifira bitunyinaga nkariya nari ntegereje Medi rero ngame mapu uburyo nzajya guhangana na Monsieur Kadafi w'ibandi w'umusomali Medi rero se mbwira tujye ku bitaro tujye gusura mama
mbere yuko njya kwihorera. Twaravuye tujya ku bitaro, bari bagiye kumutwima. Abasore nuko maze igihe kinini nari mfite ikibazo nanjye, nkeneye kumubona. Barabyemeye. Tugera mu cyumba mama yararwariyemo. Kwihangana byarananiye, natangiye kurira. Mbonye mama ari muri koma. Ariko umunsi narize cyane mbega. Napfukamye imbere y'igitanda cya mama, umufashe mu kiganza. Ntangira kurira, musaba imbabazi. Mubwira ko ari njye wateje uburwayi bwe mbega. Nibyo, iyo ntaza gukundana na Sasha se baby, nari kuza kugirana urwango na Kadafi gute, twari kuzahurira he. Nababajwe kandi nuko ntagiye gutabara mama byibuza, iki gihe bamunigaga. Nkuhonesheje byibuza amaboko yanjye ngo mutabare. Nakomeje gusaba mama imbabazi imufashe mu kiganza. Ndetse imboni z'amaso yanjye nyine zarekuraga amarira gatonyanga n'amariza gatonyanga n'akanura gatonyanga. Natangiye kurahira imbere ya mama, mubwira ko nzamuhorera. Kugeza kuri iyo saha rero nabonaga se mama azakira. Ngiye kumva numva mama anyeganyije ikiganza. Mana yanjye, sinzi ibyishimo nabikuye. Erega buka ko nshutuneza amatwi, buri gihe navugaga ko inzozi zanjye kuri nosi ni mama umbyara. Ubwo rero kubona mama ashobora kugira ikibazo byari ibyishimo inzozi zanjye zose. Ariko mbonye ijunguje ukuboko, twese duhamagara abaganga baza kureba. Baratubwira ngo tube dusohotse. Ariko umujyo nibukaga, mama yari yarambwiye ngo aramutse apfuye, ari umukobwa ntagomba kuzasuzugura azahagarara nka mama. Ariko kubw'amahirwe mama yaragarutse nyine. Ibyo ko mama yavugaga ari Sasha. Icyo gihe abaganga rero badusubije hanze, natekereje no kuri Sasha cyane, mbona ko ari inzozi zanjye. Kandi mama ko ibyo yambwiye ngomba kubishyira mu bikorwa. Ikindi kandi nshuti neza mu twibuke ko kugeza kuri iyo saha nta makuru yari yose ya Sasha nari mfite. Igihe twari aho hanze rero byari ngombwa ko ntangira kubaza Medi ku mukobwa w'inzozi zanjye. Sasha baby, umukobwa wabaye intandaro ibibazo bye byose nahuye nabyo byari byaje binyataka ku buzima bwanjye. Dukwiye wundi ubukene nari niyoboreho na mama, ariko twari twishimye. Medi, Imana ishimwe kuri iyi saha mama ndimo ndabona ko azakira. Imana iracyamufiteho umugambi. Hanyuma se Sasha we ko ntacyo wambwiye? Ubundi Sasha ari amahoro? Ariye Sasha wanjye, ubusa aherereye mu hehe? Ari mu bikisi? Ese arishimye mu buzima abayeho ntaburimo? Ese ubundi ubu byibuze aranyibuka? Hanyuma se izina ryanjye Krema riracyari mu mutima we? Medi, reka ngusaba umbwire, mbwira ikintu icyo ari cyo cyose waba uzi. Mbabara ntumishe amakuru yari yose waba ufite kuri Sasha. Ibyo nabivugaga mbibwira Medi nyine ngo agire icyo amfasha. Numvaga ndemerewe cyane nyine, nubwo nari nishimye ko mama abaganga nabo bishimye kubona yinyonganyije. Krema, Sasha wawe ni muzima, we aramahoro, ni muryerye pe, ntarwaye. Ariko icyo ugomba kumenya kuri ubu nta munezero afite, ubuzima bwe burasharira. Nibyo, icyo yashaka kurya cyose muri ako kanya cyahita kimugeraho, icyo yashaka kwambara yahita kibona, iyo nawe yashaka kujya hajyayo uretse ahantu hamwe gusa. Icyo nakubwira Krema, kuri ubu Sasha baby wawe ari muri prison y'urukundo. Ariko udakeka ko hari indi mpamvu, nuko ari wowe uri kurwanaho kugira ngo akurinde. Sasha yaremeye, yemera kujya mu rukundo na Kadafi w'ibandi rikomeye w'umusomali. Iyo bitagenda gutyo, wa munsi twagutoraguraga abaye inzengerere bari kuba bakwishe. Icyo ugomba kumenya rero Krema, ubu Sasha aherereye ntiyemerewe na gato, nta n'uburenganzira afite ubwo ari bwo bwose bwo kuba yabonana nawe. Ni nayo mpamvu nta na rimwe yigeze yemererwa cyangwa ashaka gutoroka ngo aze ku bitaro ngo akurebe aho arwariye mu barwayi bo mu mutwe. Ayo niyo mategeko n'amabwiriza rero yahawe na Kadafi umwicanyi kugira ngo arinde ubuzima bwawe. Iyo aza kukureba bari guhita bajya ku bitaro bagashaka ko banega mama wawe akavamo umwuka, nubwo bari bamujengereje. Icyo gihe bagukubitaga rero hari abandi bari kuniga mama wawe. Akibivuga rero yahise ahagarikira aho byari bigeze, ubu cyo ko byari bigeze kuri dogere yanyuma, mubura gato ngo muve mu mwuka. Ubwo ari itegeko yagombaga guhabwa cya gihe bari bamuziritse ngo kuri iyo ntebe, yagomba guhita yemera gushakana nawe bagakora ubukwe. Ndetse bamubwiye kugendera kure cyane bishoboka byose ngo niba adashaka kuguhingukingurana n'ibyawe byose. Ariko udakeka ko muri icyo gihe cyose nazaga kukora ku bitaro navuganaga nawe cyane. Ariko uribuka ko ubwo twe tukirangiza n'ishuri, jye nari nkiri umushomeri ntarabona akazi, byose niba bikoraga nko kuza kugusura ibikenewe byose ariko mu ibanga rikomeye. Ndetse yambazaga gukomerewe. Ariko ikibabaje, ejo bundi aha tariki esheshatu azakora ubukwe, azaba agiye gusezerana na Kadafi w'umwicanyi. Ariko sinakubwira ko nyine ni urushako rw'agahato. Nibyo, Kadafi ni agahato azaba yamushyizeho, igitugu mbega. Kuri ubu rero ugomba kubyakira, agiye gushaka. Nawe ndumva akakomereza ubuzima bwa kamwihorera. Uzi ko igihe Medi yavugaga ibyo bimbwira numvise ikizengera nkumva nakikubita hasi. Nasheshe urumiza ariko nikanga umubiri ngize imbaraga ntazi aho ziturutse, imbaraga zidasanzwe. Nafunze ibipfunsi, amagambo yanjye avuga mu mujinya. Nibyo, mama isa yari yose yakira cyangwa akigendera. None se na Sasha mu buri n'iki gihe maze mpangayika gute se?
sinaniteguye kubura umuntu wanjye w'ingenzi ku yindi nshuro. Medi, uzi icyo njye nizera? Nizera ko iyo ubuze ikintu cy'ukunda bwa mbere kikakuca mu myanya y'intoki, ku bwa mbere ibyo biba risaho, ariko bwa kabiri biba imibare mike. Nibyo natakaje byinshi muri iki gihe. Kuri inshuro nemeye ko bandusha imbaraga nkabibura, kandi na mibiri nagarutse nkaba nabura mama cyangwa Sasha. Byabari imibare mike, singubeshye. Reka nkubwire, Sasha ntabwo agomba gushakana, ntibyanashoboka ko yashakana n'undi muntu ku gahato. Gute se kandi Mari? Ku gatuza nanjye ndagafite, ndashyira aha kanjye, ndagasheta. Kiritse nimba napfuye nakiri kuri iyi si. Reka nkubwire imiti, ndakeka ko igihe cya Kadafi umwicanyi kuba kuri Nusi kirangiye. Ibyo uri kwivugisha ngo arakora ubukwe, azajya kubukorera kuzimu n'umwicanyi mubi. Ntabwo ari kuri iyi si, agomba kwicuza ibyo yakoze. Imiti, reka ngusabe, niba ufite nimero ya Kadafi, muhamagare umubwire ngo wa musazi yagarutse avuye kuzimu yaje buntu. Ibyo niyo bivugaga ndimo kubibwira meti. Guhera uwo munsi rero nibwo natangiye gushushanya iyi nzira ngomba gucamo n'uburyo ngomba kubikoramo, nkora pura y'uburyo nzajya guhangana n'umwicanyi Kadafi w'umusomali. Kandi byose ngo ni tariki esheshatu ngomba kubikora vuba bishoboka. Sasha bataramugira umugore, nakekaga ko Imana yangaruye kuri Nusi mu gihe cya nyacyo, yemeye ko ngaruka kugira ngo mpangane n'uyu mugizi wa nabi. Nibyo ngwane ku rukundo rwanjye niba rwibi, hanyuma n'ububabare mama yahuye nabwo nabyo nihoreje. Uwo munsi napanze rero uwo munsi w'ubukwe nibwo ngomba kubatanguranwa. Nari mbizi neza ko uwo munsi uyu mwicanyi Kadafi mu gihe cy'ubukwe n'abantu be ntibari kuza bitwaje intwaro. Gute se kandi bari muri mudi w'ubukwe nyine? Ibyo rero kigabo imbona nkubone byari kunyurira guhangana nabo, nabiturika birimo nta ntwaro z'imiriro. Njye nari niteguye ngo narwane nawe nishaka mwice, nkangana n'abantu be n'abambari be harimo na se wabo wa Sasha Twaribu Mohamed n'uriya kandi se wabo nabonaga kadakeneye kubaho kuko inyungu za Sasha. Ubundi se bigeze baha uburenganzira abakobwa n'umuhungu bavunye amaguru ngo imitungo ya se bayikoreshe neza bisanzuye, si nk'aho babageza abafungwa abacakara. Cya gifera bito nagomba kugitegura, nzagihe rero ndwo mpangana na Kadafi w'umwicanyi. Muri iyo fayiti rero sinashakaga ko media yabyivangamo, kuko Medi n'igihe najyaga gukina karate we yaransekaga ngo mwongeye kurwana n'umuyaga ngo uri mu bike ariko ngo izo tsukimo mutera mu Rwanda n'umuyaga ngo n'izo za mahigeri ngo aricyo zivuze. Nari nzi ko ari ibintu byo guhangana atari bye, sinashaka kumushyira mu bibazo kuko ndabizi ko Medi igira inzozi nyinshi atarageraho n'iby'imiziki n'ibiki, ndetse yari afite abavandimwe na bene wabo bose bamutegerejeho byinshi. Kuri njye nari mfite impamvu nyinshi zo guhangana kugira ngo mparanire ibyishimo n'umunezero wanjye n'umutekano n'umutuzo wanjye. Nari mbizi ko barenze umurongo utukura, kandi ko icyo ngiye gukora ubuzima bwanjye ngiye kubushyira muri danje, ariko ngiye gukorera inyungu za benshi, inyungu za sosiyete. Nari nasabye imiti nimbwa ngo nindamuka mpfuye uzabe hafi ya Sasha na mama n'uriya murumuna we barusha amaguru musaza we uzahambere nk'uko nakabaye. Sinifuzaga ko niyo nava ku isi Sasha yabaho nabi. Njye nari ngiye guhangana nishaka mbizire cyambikiriremo, kandi nize nabonaga ko uyu Sasha atari umukobwa rwose ukeneye kubaho mu gahinda, ahubwo akeneye ibyishimo. Kandi muri ibyo byishimo nkwiye kubigeraho mu ruhare. Media yarabyemeye arambwira ngo mbikore nk'uko ngo nawe azabikora uko nabimusabye. Media abonye namaramaje ngomba kujyayo arambwira ngo ntabwo ugomba gupfa wowe, Imana iri mu ruhande rwawe kuko uri umunyakuri, uri umuharanira ukuri. Iteka iyo umuntu aharanira ukuri inshuti neza amatwi agera kuri byinshi, kandi Imana iba iri mu ruhande rwe. Upfa kugira ishyaka gusa, ariko simvuga mu kurwana. Mu kurwanya nyine n'ibigeragezo nibyo ushaka kugeraho byose ushaka ugomba kubishyiramo kimwe. Nibyo njye nigiye kurwanirira uburenganzira bw'umuntu acishwe bugufi, kandi nari mbizi ko Imana iri mu ruhande rwanjye. Iyo masaha yarasigaye rero iminsi ibiri byari bimpangije kugira ngo nkore siporo, nkore imyitozo ngiye guhangana na Kadafi w'umwicanyi. Ubwo twahuyeho ndamunsi, umunsi w'indoha rero ya Kadafi w'umwicanyi na Sasha waragize, nafashe igifero beto cyanjye ntangira urugendo ngiye iwabo ba Sasha. Iyo ndo niho yari kubera nyine, nagomba kurira moto kugira ngo mpagire kare bishoboka. Amahirwe ibyiza ni uko nari nzi iwabo nyine. Nyuma y'iminota nka 28 gutyo 30 nari nageze kuri portaye ya nyakwigendera Mr. Ashraf ise wa Sasha. Cyari ikizu kinini cyane cya kijyambere, sinzi ukuntu nakikubwira kweri. Nahagaze hanze nafunguye imiryango yanjye yo kumenya kugira ngo menye ibijya mbere. Icya mbere amazuru yanjye yatangiye gukurura impumuro y'ibiryo byiza cyane kubera ibirimo gutekerwamo imbere. Nyuma numvishe n'amarashi nayo yari arimo, niba ari abari bayiteye bahaje n'ibindi nk'ibyo simbisi, niba ari ubani simbisi. Mu mutwe njye nahise ntangira kubaka muri iyo shusho y'ibintu biri kujyamo imbere mu gipangu. Ubwo nahise numva ko barimo gusoma idowa nyine bagiye kubakoresha indowa nyine kubasezeranya. Naravuze ngo reka nkomange ninjiremo imbere bataratangira kubasezeranya ngo amugire umugore. Ndebye hirya kuri portaye ipfuna ruguru mbona Sony
nigire soni ntangira kwikandagura nyikandagura nyikandagura mu kajagari kenshi ariko yacya gifera betoni ngifite mu ntoki ngifashe nk'indembo nk'umunyerondo ufashe indembo ikiboko bitunguranye n'umuryango ga protege tu warafunguwe muza amasoka nyumujinya mwinshi ntangize ngo nibyo byana by'ibinyishuro by'abacano bigasona uwa musore we usone bayikanda gutyo ubundi ufite ibibazo inzu z'abantu z'umunaza gukomanga gutyo n'akajagari kenshi mu biki ufite ibibazo ndashaka kwinjiramo imbere mvira mu nzira winjiramo imbere gukoramo ibiki winjiramo nkandese nese birimo kujyamo imbere byo aho ntabyuzi ntabyuzira abo barimo imbere se kari benshi barimo barakoramo iki wose ibyo birakureba birakurebara wowe banze usubize urajyamo imbere nkandiye mu biki uragenzwa n'iki nje mu birori by'ubukwe nk'abandi bose ubukwe ufite invitation yari invitation se yo nicyo gifera beto se wifatishije umuntu cyo umuntu ugiye guhangana invitation yari yego iki gifera beto ni invitation yanjye ngavu muzira ninjira rero nuyibonye se ndangije kuvuga gutyo wa muzamu ahita yongera afunga portaye ndongera nkanda kuri Sony cyane mu kajagari kenshi ndetse akajagari nakarengijeho mbere yuko mbere nayo bibonye ko biri kubarya mu mutwe nabaye mbiritse nyuma yuko numvisha uhari umuntu uje gufungura portaye nanone ku yinishuro kuri inshuro nina niteguye mvuga ngo ngiye gutangira guhangana ni fight indyo yanzanye nari mbizi ko muzamu agiye kuza none afite umujinya mwinshi nintambika mu bwoba wabumbikemo ngomba kumutanga rero uko nabitekereje niko byagenze umuzamu gifungura portaye yita zazana n'ikibanda ashaka kumbita uwo mujugujwe neze nk'ukwepa rero atari ku rufata undi mwanzuro ndetse mu kubita umugeri wo munda ninjiranye nawe mo imbere nyine nuko ninjiyemo uwagarama njye ninjira abantu bose barimo imbere kuri mu gipangu barikanze babonye ko ari bibaye mu gipangu ibyo bari bibereyemo by'ikirori nahasanze abantu nka 40 gutyo ariko aba bagabo bari nka 30 abagabo bose nabonaga bambaye utugofero n'amakanzu security wa muzamu zamu umaze kumukubita hasi na wamugere yashaka guhaguruka ashaka guhangana nanjye amahirwe se yari ku ruhande rwe hari amahirwe se namuhaye umwanya namuhaye umukwiza ku mutsi wo kumenya ahita asinzira ese maguruka neza nitegereza aba bantu batera imibare bitunguranye ngiye kumva numva bahamagaye izina ryanjye mu ijwi nari nzi neza ijwi nkunda kutirya numva vuba kutirya abantu benshi ku ijwi rya mama gusa iryajwi numvaga umva umutima wanjye wajemo akantu k'akayaga ubwo ndabona mu bihe bigoye gute ijwi ry'umukobwa w'inzozi zanjye ubu nifuriza byinshi byiza umugore wa kabiri nakunze ukuyemo unyuma ya mama nyine igitsina gore nakunze nubwo nari ntarahura nawe ariko nisamenya ko iryo jwi ari rya Sasha ntegereje kwitegereza abantu bari biciye ku mikeka n'ibiki nibyo harashize amezi atandatu ntarabona Sasha wanjye yari Sasha bari bamudekoye biruta ko yari anameze mbere ahubwo bari bamushonije ibintu by'ihina no ku maboko nayo hose wamureba ukabona ni umugeni nyine ugiye kumufungisha indoha bitewe n'uburyo nari mu misiyo rero yewe nikanze nkimubona amarira yanjye atangira gutonyanga sigiye gusa nawe yahise atangira kurira ariko impamvu yarize nuko yarambonye imerewe neza nari mu bisazi imbega nkuko yabikekaga ko nawe ndi mu nzu y'abarwayi bo mu mutwe uko yihangana agakomeza kuguma kuri uwo mukeka ngo ushiha amufungisha indoha babasezeranye byaramunanishye umwana w'umukobwa ahise aza yiruka aza kumusanganira ngo amubere yarampubiye cyane imbega nyuma y'iminota ibiri ishati yanjye ishati nayo nambaye yari amaze gutota bitewe n'amarira ya Sasha numvishe Sasha ibyo yavugaga yansabaga imbabazi ngo mubabarire ngo niwe ntandaro y'ibyo nahuye nabyo byose arangije ansaba imbabazi ngo kuko atarinzi amasezerano twagiranye kuko yateshutse ku ijambo yari yaravuze ngo akemera gushakana n'undi muntu direkiti rero yahise ansaba ngo mva aho ngaho ngende arambwira ngo ahantu nta mutekano ndi buhagirire ngo ku ruhande rwanjye cyaba ikibazo gikomeye abantu bari bambaye amakanzu ntabwo bari abashiha gusa harimo n'abagizi ba nabi biyambitse imyenda nyine y'idini ikibazo nugomba kubaza Sasha cyari kimwe namuje Sasha natinze kugera hano cyangwa sinatinze ubwo ni nkana kamuje nise bamaze kubasezeranya cyangwa indoha yarangiye Sasha yarambwiye ngo ntago natinze ngo mpagereye igihe maze kumva ibyo nise muhanagura amarira ariko ibyo byari vuba vuba mbega mukanya nkakugumbye mpita mbwira ko ndi hano nje guhanganira uburenganzira bwe n'umutekano we no kwisanzura kwe bamubwira ko kandi nje no guhorera mama bagire nabo uri mu bitaro Sasha yarambwiye ngo ntugire impungenge nanye uyu niwo munsi duka dafina njye kumufunagura bakamufunga byabona ngombwa kanapfa kiba kibi maze kuganira gutyo na Sasha ibyo bintu vuba vuba nahise mvugira hejuru mu ijwi ryo hejuru cyane mpamagara Kadafi iryo rwe nahari hamagariye hejuru mu mujinya mwinshi nyine Mr. Kadafi rero wicaye kuri uwo mukeka munini rero wabashyiriyeho bagiye kubakoresha indoha yahise ahaguruka n'abantu be ibyo byo bantu wihagurukanye nabo nikanze ngize umujinya amasura yabo nari nyabonye yibutse bose se simbazi niba ari muri bamwe bankubise se bakankubita ikintu mu mutwe nkabura ubwenge nkatubwenge nkahita mba umusasi navugiye hejuru rero mbwira Kadafi n'abantu be ngo wa musasi aragarutse avuye mu kuzima aho mwari mwaramwohereje mabwira ko nje mu rwego rwo gukina kamari ushite ubuzima
hagati yanjye nabo abinambara itareba bari baje bizeye mu bwo gusa bagiye ku ruhande ikibuga bakugidusigira abashiye bari baje batazi ibyo barimo baje gusezeranya abantu bo bari bahisemo kwigendera kuko ntibashaka kubona ngo ibitagenda bihabanye n'umugambi w'Imana Allah birimo gukorwa muri icyo kibuga kwiremburiro hari insuri suri sheshatu za Kadafi ariko zaratamye tubyumva gutyo ariko bari bihishe muri ayo makanzu nyine nk'ibirura nyine byambaye intama uruhu rw'intama Kadafi umwicanyi na Twalbu Muhammad Abdul biciye ku ruhande ngo kugira ngo abasore be bankoremo akasi amahirwe nagize kurabona n'abafatiranye nta pistole bari bafite bari biteguye ubukwe ntibuyumvisha ko ari umuntu waza kubagwa gitumo nyine bashaka kwikorera iyo ndoha ya mibare nari nateye yari yaciye mu neza kuko nari kekaga ko ntari bubasangane biturika mu bukwe zansoresore rero zatangiye kuzinga amashati abandi batangiye gukuramo amakanzu ngo kugira ngo bankoremo akasi icyo nakose nigeje ku ruhande Sasha Jenini namaze kwisiga insinda byarangiye. Fera bitongere n'indi mu kwitegura neza nyifata neza mu kiganza nk'umuntu ugiye gukina cricket. Kugira ngo ntangire mbahaburi, mbamenakure. Baje bahana umwanya. Burise yifura aje ashaka gukubita nyine mu buryo ashaka abibonamo byihutirwa. Uwazaga yazaga nabe nkamukwepa nkakubita fera bitu. Nakubita mu bitugu nakubita mu mutwe muri nyina muvumbi simbisi. Imuntu ari kubagira iziki ibyo bankubise narabyibagiwe. Aho none nivuye mu myaka ya keraho, sinemvuye muri fight. Abaro nahanganaga nabo ndabasi. Generation nzibyo ndimo tari byo nkibukana mu karyo mu bitara tabasho no kuvuga mbona ari hagati yo gupfa no gukira uko nakwitegeza nsoresore wagira ngo ruho yabutoshye cyubera intwari mu myaka ya mbere umwe dukwabazungu niyo yari yanjemo noneho nakubitaga nkuko nakubitaga muri za ntambara z'ibwami nari mvuyemo narabakubise nkakubita umutwe nkakubita nkabona umuntu araguye ku buryo atabasha kongera kweguka nta muntu ushaka gusiga ntavunaguye kugira ngo nihazamo n'izindi nzego zize kubona ko nabakubise mbazize ukuri ku nshuro ya mbere nikanze n'abaye nk'ikihebe nta miyaga nta n'imbabazi nisize insenda kubwo amahirwe ahubwo ngiye kubona umuntu abantu bari baje mu bukwe nabo harimo batangiye kujya ku ruhande rwanjye bari kumbwira ngo bakubite ngo abantu niba bicyane uzi ko bamwe bari baje mu rugo kwe kandi bazi abo bantu bagiye gushaka umukobwa mu rugo rwo ko ari babi harimo nabo bagiye bambura n'ibiki bari bazi n'ibyo bakoreye Mr. Ashraf se wa Sasha bari umuntu mwiza cyane abenshi barabasomara aho ngaho n'ukuntu bishe bamwicanye n'umugore we muri Somalia bari bazi iyo mitungo kandi buryo bari abana bo umugabo nyine Ashraf wasize imitungo myinshi nabwo kuko bari babutashye ariko abenshi bari bazi ko baje mu bukwe bw'agatuza nyine kuko Sasha nta jambo yari afite nyine atari kuvugira muri abo bashaka kumurongora ndetse benshi bari babizi ko uyu Kadafi w'umwicanyi ngo muri Somalia yayogosha abantu basomari bari muri bo bari bashimishijwe n'uko ndi kubakubitira abo bantu nyine abenshi bari baba batanze bakeka ko ndi nk'umukomando w'igihe ikosi mu rya gikomando nyine igi special force Sasha nabonaga nakubitaga n'agaseka ukabona nawe yatunguwe atizera kandi ndi gukubita abantu nk'ukubita ingoma nk'umukaraza uri gukubita ingoma abo baharamu niwe minota 17 gutyo nirangije abantu bose ba Kadafi w'umwicanyi w'umusomari bose nabashyize ku butaka barambaraye batabasha kweguka ngo bahangane nanjye Kadafi w'umwicanyi na Abdul Twalibu si wabo Sasha nibumvishaga ko ibyo nkoze ari igihe wabikora ntibakigagarika ko abantu babona bakubita gutyo muri ubwo buryo nk'ukubita inkoko nibyo ninawe nk'ikihebe mfite intwaro yanjye nivaniye mu rugo igifero bita umuntu ki mpagaze nk'umuntu urimo gutabara ntacyo nitayeho natangiye gutera intambwe nsanga Kadafi mu mujinya mwinshi umwicanyi uyu yari yabibonye ko atari umwana bagiye guhangana yahise akuramo yakanzu yari yambaye yo gusezerana kugira ngo abashe guhangana nanjye yagira na zamuye ya fera bitu ndi umwohereza nk'umujugujugu kugira ngo mukubite banze muce intege yayibonye imbere arayikwepa amaze kwikwepa yahise amubise umugeri wansubije inyuma nka metero zingahe naratuze yahise azamuka nkubita imigeri ibiri nk'uri kunyuririraho asukubita ikinyuma ayinkubita mu gituza aho naragiye nikubita imbere y'umuryango wa portaye neza neza numvishe mu gituza ndimo kubabara ndikomeza igiferoto cyanjye nongeye nagitoraguye narongeye ngena musatira igiferoto neza manisha kuhita nyimukubita ku mutwe yarayisamye ahita nkubita ingumi yo mu majiko nyoreje nyuma n'umugeri wansubije hasi mu bubabare bwinshi ku yindi nshuro mu gasuzuguro kuri kenshi rero igiferoto ntiyashatse kubera agasuzuguro kuyikoresha iyo neze ku ruhande kugira ngo dukomeze guhangana Shutu neza amatwi nkubwije ukuri kuva mvutse nari narabasha gukubitwa nkuko Kadafi umwicanya nkubise kuri uwo munsi w'umusomari avuga kuri uwo munsi no kuri uriya munsi wa mbere narakubiswe uzwi nkubise nkakeka ko mu maso arimo ukunde wenda akaba yambonye nk'ingoma wenda arimo gukubita ari kwishimisha si nkubeshye uyu Kadafi umwicanya w'umusomari sha mu bijyanye no kurwana ari mu ba mbere pe si nkubeshye ingumi zari ziremereye icyo ni icya mbere narakubitaga nkamanuka byarangiye nikubisa se kweguka birananira ese anyegura anyereka Sasha anyereka n'abandi bose bari barimo kumfana abereka ko ari burenzi Sasha w'icyo yakoze yatangiye kundirira abandi bari ku ruhande bahise baceceka babuze icyo bakora Abdul Twalibu rero si wa Sasha weri ku ruhande arimo kwishima cyane
ashaka kuyukadafinga nyicanga nkureho nibyo Abdul twari busaba wasasha yaturwe cyo gifere bitu arazugereza ukadafi kugira ngo ndangise afungure yafashe yarayakiri yafye cyo gifere bitu azahase amwe nari ndyamye ndi hasi ndyamye rero umurongo wishize imbaraga navuye namaraso sasha yisayigira ruhande rwanje atangira kumbyutsa no kunshyiramo kanyabugabo kugira ngo nkomeze guhangana kugira ngo ndwane ku buzima bwanje nuki arangije rambura ngo haguruka urwane ngaba bagiriye nabi mama wawe haguruka haguruka wihorere ngwino tegure amahoro arambye agati urukundo rwanje nawe nibyo amagambo ya sasha rero yatumye ntangiye kwibuka ibintu byinshi agati urukundo rwanje na sasha nibutse ibintu twe twaremeranijeho tuzakora n'ibyo tuzageraho mu minsi yashize nibutse uburyo namubwiye nkamwizeza ko nzamuha nzakora uko nshoboye nkamufasha guhorera ababyeyi be no kugaruza imitungo ye nkaba nabashyikiriza inzego zikabafunga nibutse kandi ya minsi ibyishimo nari kumwe na mama urukundo mama yampaga kuva nkiri umwana none akaba ari mu bitaro bitewe n'aba bantu kugira amaze gukura ubwanwa bukase nibutse inseko twari dufite nyina na mama n'ubwo ubuzima bwacu twari abakene nyuma nibutse amakuru y'ukuntu nibutse ko mama amaze amezi atandatu atavuga ntarongeye ndareba sinzi imbaraga nazikuye ndebye mbona umuntu wagiriye nabi mama wanange wangiriye nabi mbona niwe undi imbere yaraje n'icyo gifere bito kugira ngo ndangise narebeje se nini imere gutyo ngapfa gutya nashyizemo kanyabugabo nindi uzafasha mama sasha se ko yarimo kumvana n'abamusize muri gahunda nyabakikuri isi n'abamusize mu yamaboko se tuneza amatwi sinzi imbaraga zidasanzwe nazikuye mu mubiri wanjye yazamuye ko hejuru ashaka kumubita cya gifere bito mu mutwe yagira ngo ndangise yafere utu ndayisemye imita mu kubita umugere nkiri hasi umugere wo kwikaragira hasi nyine ukazamuka kumuzamukiraho yamusunitse nka metero nka zinga bitewe n'uwo mugere sinzi imbaraga narinje nk'umuzimu nagiye musanganira mwegereye hehe kuri yafere bito kugira ngo ayinkubite ndakwepa namukubise umugere mutagatifu agwanye na yafere bito yifashe mu ntoki ba bantu barungiye batungira kunkomera amashyi rero mwe za filimu ubona bari muri ringi barimo kurwana mbega tuneza amatwi nibyo twakoraga kuri iryo rembo ryo kwa Mr. Twaribus wa Sasha ahindi wa yari yagiye kubera nyine ubukwe Sasha nayo yatangiye kumfana rero abantu barambwira ngo mwice ngo ni mubi amagambo ya Sasha rero n'aba bantu yamuhaye imbaraga mbona ko uyu muntu adakwiye gukomeza kuba ku isi nubwo isi atari yanjye aza kumukubita hasi yazamukanye mu jinya mwishewe kugira ngo nkubite ya ferabeto natangiye kumukubita ingumi mu nda aho nitangirira uburyo ryo kubabara kwe n'uburyo we ryari ritangiye umwambu ya ferabeto tunangira kuyimukubita nakubitaga mu mavi mu nkokora n'ahandi hari amajuru imbega no kumano namukubise making a shock amaguru nayavunye neza nk'uko bavunye ya musaza wa Sasha bepi ngo ni reason namuvunye amaboko neza ndabyumva ko nayavunye n'ibitugu mitatu ari buriro abonye ko mugenzi we mumereye nabi yahise ahaguruka yiruka agana mu nzu nibyo uyu Kadafi uko nari namugenje yaramero nabi cyane niyo ajya ku bitaro niyo ari gukira yari kujya igenderanura mu kagare atabasha no kwegama yaramwikiriye niyo afire bito kugira ngo murangise Kadafi ngo yatangiye kusaba imbabazi ngo mubabarire ngo mbabarire ubuzima bwe nawe unyumvirira ukuntu abagizi ba nayo bajya bibakirwa nyirambwe ngo ndakuvunagura uzabe kuri isi ubabaye ubabaje benshi ugiye waba ugiye utabanje kumva ko nawe bibabasa nari mbizi ko atakabaye kuri inusi bitewe n'urubyaro ruzaza imbere ariko yagombaga kubabara namukubise ferabeto mu ivi rya mbere ndamubwira ngo akungako ukumvire mu bwonko mukubita ku kandi kaguru umubwira ngo ntuzongere kugenda ibi mbigukubise kubera ababyeyi ba Sasha babashe ndetse kugeza aho ngaho amenye yose nari nayamazemo nibyo naramubwiye ngasama amaze kwasama nta ku karimo imbere kugira ngo ntazongere kuvuga ndamubwira ngo abantu bose bahemukiye ku isi uzaba kuri isi ariko uzaba babashye nugere no mu maboko ya leta uzibuka ibi byose wakoze nibyo uyu Kadafi niyumvishaga ko ari njye ndimo kumukorera ibintu nk'ibi yari yaransuzuguye cyane kandi yari yarahemukiye benshi aho rero yari hasi ntacyo abasha kurenzaho ategereje inzego za leta ngo zize zimufate abantu bakomye amashyi rero babonye iryo bandi rikomeye biribayeho nyine abantu baramwigiraga ngo barebe ko ari buri hasi uzi ko abantu bamutinyaga kubi mugwije kuri rero nari nananiwe cyane nari nabize ibyuya nitegereje Sasha mbona murimo ararira amarira y'ibyishimo yarimo gushimishwa n'insinzi twari tubonye ukuntu iki kintu kitazongera kwegura umutwe nagiye musanganira aho yari ahagaze nyirimo kumugira rero nari niteguye ngo muhobere ntazi ko inyuma hari ibibi bihaturutse narahobera Sasha yahise ansunikira ku ruhande ngiye kumva numva amasasu abiri aravuze bitunguranye rero Sasha nagiye kubona muntu yikubise hasi navumbuye ko isasu rimwe ryari ryamuhamije mpindukiye ngo ndebe aho isasu riturutse nakubitanye na Abdul Twaribu Abdul Twaribu yari afite pistori imbaraga zo guhagarara nari nzibuze nagiye ngendesha amafi kugira ngo negere Sasha ndebye kubw'amahirwe nsanga isasu ryamushwaratuye ariko ararimo kuva amaraso natangiye kurira kuko isasu ryari ryanyuze mu kwaha nyine ndabe Imana ngo Mana urakoze kuba adapfuye intambara yacu niho tuyitsinze Sasha arimo kurira bitewe n'iryo sasu ryamunyuze mu kwaha ariko ubona afite atabasha kuvuga nyine mbabarashiri wanjye mbarana guteje ibibazo mbabarira inzibutso zibabaje zizaguma mu buzima bwawe ariko ngenda gukunda nyine yo kuba uzabana nawe kuri iyi si nkagushimisha shiri wanjye
Krema ndagukunda ibi bayi buri wabona ariko Imana yari yarabishatse ngo tuzace mu bigerageza ariko tubineshe urukundo rwishakira inzira kirango buzima bwacu nuko bwari bushushanishe ndagukunda cyane Krema ndakeka ko Imana hari byinshi byiza itwifuriza imbere inzozi zacu tuzazibamo tuzaba mu mata n'ubuki yego sasha Imana ikinza akaboko umura isasu nago ryanyuza hano habi uzakira ngira ngo yakekaga ko isasu rigiye kumwica ariko nari nabibonye kurya mushukora atuye mu kwa hanyine ari igikomere gusa nabonaga arimo kugenda acika intege bagakeka ko agiye gupfa nabonye ko ibintu ndimo n'inkomeza gutya uyu muntu turi inyuma aracyafite pistoli tubora kwikanga ko zibidakorwa mpindu cyenda mubona gifite pistoli Abdul Tari busi wabo wa Sasha ariko nawe yari yagwe igihe umure kuko yashaka kurasa yari ngewe we retiguye kurasa ntabwo yari Sasha nagurutse nk'intare mitanura gure ya ferabatu ngende nsanga Abdul Tari bari ndakugize ukuri w'inshuti neza amatwi guheraho ngira ngo ubwenge bwenge bwari bwavangiwe neza neza noneho natwe no kunari mbonye barashishe Sasha numvaga nabaye nk'umuzimu nari umuntu usanzwe naramwikirishye mbona arimo arakokinga ngende nihute musanganira mbona nawe yatitiye nkomeza kumusanganira afite imbunda mu ntoki yashaka kure kuri Sasha ubwo ibyagoro yari yatinze nyine ndee namugize namukubise kuri kwa kuboko kwari gufashe pistoli yahise avuza induru aranira bitewe n'uko nari namuvunye akaboko igufwa ataravuga byinshi namukubise fera bituma umutwe inshuro nyinshi naramukubise kugira ngo ni nk'umuntu urimo kwica ikintu cy'igisimba kibi cyane ndakubise ndakubita rwa hasi kubita hasi ndakubita mu mujinya nari mfite nakomeje kumukubita ntazi ibyo ndimo nkubwije ukuri rero menya naramwishe nabi maze kubona ko namubabaje yavuye ku isi nibwo nagiye ngarukaho Sasha yararyamye mpamagara izina rye mu gahinda kenshi nibyo turi kunyuramo akanyikiriza ariko afite ubwoba akeka kugira ngo yapfuye nahise mbona ko akiri muzima mvuga ngo mana ushimwe kuko udatumye apfa cyafite inzozi nyinshi kuri iyi si nahamagaye ba bantu muri babandi ngo bamujyane ku bitaro bamuhamagara isi gusa nibukaga inzozi z'ibyo napanze kuzageraho njye na Sasha mvuga ngo mana ushimwe kuko akiri muzima uko nakomeje gutekereza rero niko imbaraga zanjye zagiye zishira bitewe n'uko ubwenge nyine nabukoresheje kandi bitari byemewe ntarakira n'isi mu maso yanjye rero natangiye kumva ibintu bimeze nk'umwijima n'ibihu numvise ikizengira kidasanzwe aho ngo nahise nikubita hasi nshuti neza amatwi naje kwikangura rero nsanga nicaye ku kiyaga ariko nkomeze nk'umuntu naniwe cyane numvise mfite ububabare bwinshi mu mubiri wanjye no mu ngingo naketse ko wenda byatewe no kunahanganye nyine n'indwano narwanye ariko icyo nibazaga se iki kiyaga nakigeze hone ubuce tuko turi mu karere k'ibiyaga bigari ibiyaga se ntibyahozeho nshuti neza amatwi cyagiye sigiye nari nagiye muri bwa bukwe bwa Sasha nkahangana ababisha bakaba bavuye ku isi niki cyakurikiyeho cyo natekereje bari abantu se niba harimo abapfuye sinakabaye ndi mu maboko ya polisi inzego z'umutekano ariko ibintu ntibyari uko nabitekerezaga nshuti neza amatwi nirebye ku mubiri narikanze nakanzwe n'uko nari nambaye imyenda ya kera ya mbere y'umwatu kw'abazungu mu mateka ntabwo ari ya myenda nambaye ku nshuro nyuma ndi kumwe na Medi njye guhangana na ba Kadafi ku munsi w'ubukwe ku munsi w'indowa nyine nirebye nsanga hari ahantu bandashishe n'umuheto aho rero sinashatse gukomeza kwibaza byinshi ntuzo n'inshuti neza amatwi nahise mvumburaho mperereye muri ako kanya nari namenye ko ya ntambara narwanye yaniye ibisasi ndetse nari nabivumbuye ko nasubiye muri ya myaka ya kera imbere y'umwaduko w'abazungu ku bw'abami nabonye ko hahandi cya gihe nagwaga muri ya masi nkahinguka muri pisine ariho nshubijwe nanone nguye ku kiyaka gukomeza ubuzima bwanjye nibuka ko bwa nyuma namanutse ingarame nkubiswe na bitaki bitaki nagwa mu masi aratekereje se cyagiye amaze yaranjyanye ajya kunaga ku kiyaga ku nkombe nahise mvuga ko Imana irimo gukomeza kuma kubaho kugira ngo matane mpangane n'abagizi ba nabi ubu ngubu nje guhangana n'abagizi ba nabi bukuru ubutaka bwa mbere mwaduko w'abazungu tangiye kwibuka ibyo nuhuye nabyo byose ahangaha muri imyaka ya kera nyine nibutse abantu bose ukuntu bankunze abaturage b'inaha ndetse harimo n'umwami ise w'uwera nyine nibutse urukundo Divin Nkusi Divarien umukobwa w'umwami nubwo badutandukanishije se mbona ko naho mafite ideni rikomeshye iki cyaro nyine imbere y'umwaduko w'abazungu shima Imana ko Imana yamahirwe kuza guhura n'abantu nakunze nabo cyane ndetse kuri ino si nari mbosize ari abarwari ndembe isanzwe ndi kubasabira ngo bazakire kandi ndabona bazakire uretse turaza kubyumva nshuti neza amatwi nubwo ko buzaba muri 2024 nyine ibyo mama nari musize ari muri koma ariko nari namugezeho mbona abasha kuzamura akaboko n'abaganga baza bavuze ngo nibisanzwe Sasha nawe bari bamurashirika isasu ritamufashe ahantu habi ariko nawe asa nk'uwabuze umwuka ariko inaha rero abantu banjye bari bakiriho nagomba guhangana kugira ngo mbarinde ntababura ku nshuro ya kabiri nibutse ko uwera nyine mama mumbyara bari mu nshingano zanjye kugira ngo mbarwanirire nibwo nikanze ngize imbaraga zo guhaguruka kuri icyo kiyaga kugira ngo njye kurwanirira ngarura uwera Difa mukure kwa Prince bitaki bitaki umuhungu w'umwami w'Ubusomali mu gihe ntangiye ishaka kugenda nihuta rero natunguwe no kubona umuntu aza yihute ariko ifarasi aza hondi nta munyegera gise kuko nabonye ari umuntu umwe uyu we ntago yanesha kuko nari mbizi ko ndi intwari ubushobozi bwo guhangana mbufite umuntu angezeho nikanze ntangiye kumwenyura ndaseka bitewe n'uko nahise mumenya
ntago yari uwundi yari inshuti yanjye yakadasoka irutingaho akaba ari nawe Medi mu myaka ya 2024 nyine cyagiye namanutse muri ya nkombe nkago ku mazi ahantu hahorera irutingaho rero ngo yarankurikiranye yarazi ko yamazi ari buntware kajya kuntakura icyo yashakaga kumenya rero ngo yashaka kumenya niba ndi bubuze kuba ndi muzima cyangwa nkabipfiramo irutingaho basanze ndi muzima yahise yishima cyane rero arishima kweri yahise ashimira Imana rurimo ngo kubera ko irimo gukomeza kumpa ubuzima anyifuriza ibyiza mbeka rero aho ngaho byahise binyereka ko uyu nguyu irutingaho na Medi ari abantu bamwe bamwe rwose nubwo umwe atuye muri iyi si ya 2024 undi ari mu binyejana buryo umuntu ari mwiza bari mwisi aho yaba ari hose iri ni isomo nge nkuye muri iyi nkuru yaba ari Burayi yaba ari muri Amerika yaba ari mu Rwanda uyu ufite umutima mwiza ufite umutima mwisi nge nanari nananiwe kubatandukanya uretse imyambarire gusa n'amazina ibindi byose bari babihushe uretse ko Medi yoshye ivanga mutuntu tw'udufaransa n'utwongereza irutingaho we kubera ko ibera mu myaka ya kera byari bitaraza nyine ariko niba mwe mbega nshuti neza amatwi kuri ako kanya yahise ambwira ngo rero umwambaro w'igisirikare cy'umuvandimwe w'umwami arawikura agiye kwifatanya nanjye tujye kurwanirira umwami nyirizina kubice k'umwami nyirizina bagiye kumuvura tujye guhangana tujye kugarura umukobwa w'umwami tumugarure mu bwami bwa si amagambo rero ya mucuti wanjye irutingaho yanyongera imbaraga mbonye uko mbonye indi ngabo tujye gufatanya kandi buke ko mbere nari namubwiye ngo azambere iruhande gusa ubona nari mbonye ko intambara tugomba kuyitsinda uri farashi genda dukurikiye imirongo y'abasirikare b'ubusomali bari bashimuse nanone wera bari tubizi ko bakiri mu mahira bataragera iwabo tubuke ko urwo rugendo rwabo ari rw'iminsi nk'ingahe rero twe twashakaga ngo iyo ntambara tuyirangirize mu mashyamba amahirwe twagize tingabo yari afite imyambi ihagije yari afite n'imihiti ibiri umwe yahise awumereza nawe asigarana undi muheto birukanyije ifarashi munsi n'igice ubwo twatangiye kubabona kuri hi hakurya twongeje umuvuduko birangira tubegereye bari mu kwigendera gake gake nk'abatsinze batazi ibijya mbere tungurinye abasirikare b'ubusomali batangiye kumva imvura y'imyambi twabaturutse inyuma tubarasaho tubazenguruka ku mpande tubatunguye mbega abenshi twabagushije hasi si nkubeshye bose bitakibitakiye se ategeka abasirikare be ngo batwatake wahita afatiraho yirukankana wera difu twarabarashe turabarasa nka bohereza injugu bari benshi imyambi yaradushiranye twakurufashe inkota rero dutangira kurwana kigabo yari nka za filime z'ubujya ubona za kubw'abami za kera mbega nta mpuhwe twari dufite nk'uko ubujya wagiye gusarura mbere gusarura amasaka byari nko gukina game twararwanye kugeza ku muntu wa nyuma tuzikikanga dusigaye turi babiri njyewe na mushuti wanjye irutingaho ari twe duhagaze gusa abasigare bose bari bazanye na prince bitakibitaki bari bamaze kuba banyakwigendera mbega nk'uko buri gukina game ukayitsinda tubonye akazi tukarangije twuriye ifarashi bijya gukurikira uwera rero uwera bari bafashe bagundiriye bengarizwa imiheto na prince bitakibitaki w'umusomali ifarashi twara yazongereye zikiruka tukazikubita ariko ntabwo twigeze tugira amahirwe yo kubona prince bitakibitaki mu nzira uwera yari amaze kugera iwabo nyine bitakibitaki ageze iwabo ibwami yahise akurura uwera amujyana mu cyumba ashaka guhita amushaka kumufata ku ngufu yarabo ndimo kubona ko ashobora kuzamubura burundu yashakaga ngo kumva uko bimeze nyine nawe ngagakubitaho ngo kugira ngo namubura ataza yarahanganiye ubusa aba yarumvise uko bimeze yego ngo ntazicuza cyane kuko azaba yarariyeho bitakibitakiye atangiye gukoresha imbaraga ashaka gukuramo imyenda wera ni nako n'impu nyine yari akenyeye hose muri ako kanya ariko njye naritanga ingabo twe twamaze kugira ibwami twageze abasirikare bamwe baratwitambitse ubwo rero twakongera gukoresha inkota kubizi muri za Spartacus byari byoroshye ko umuntu usanzwe umusirikare usanzwe yatwitambika gutwara abasirikare bakuru b'ibisumisi ni nk'uko wakishaka kubuza imfura ye ngo ntikwi uri umuntu usanzwe nk'uko wari kutwitambika mbega icyo gihe na irutingaho ku byo rimeze twafashe inkota mu ntoki izo ngabo z'ibwami z'ubusomali twabashije kuzigusha tugenda dukurikiye uwera rero tujya kumugaruza kuri twumvishe ijwi rye arimo gutabaza arira nibyo hari ikizo bari bamwinjijemo arimo gusaba ubufasha tutarahigera haje indi gurupe y'abasirikare bake ibwami batwitambika inzira izo ngabo z'ibwami bw'irutingaho yambwiye ngo wowe ikintu cyo gutabara uwera aba ngaba ni bakeya niko byagenze irutingaho kuko yarambwiye niko nabyinshi asize arimo guhangana nabo muri icyo kizu nasanze yari amaze kumukuramo imyenda yose icyari gikurikiyeho yari gutangira kurira ibintu bitamugenewe nyine rero yiteguye kugira ngo amufate ku ngufu tungwe n'umwambi wari wanyuze imbere ye ku gutwi uhorera ngo yo n'umuryango wari wamaze gufungurwa arebye umuryango yari ikanze cyane abonye umugabo n'inkota yanjye mu ntoki icyo yumvise niyumvishaga ko arijye abonye nkiri muzima ni kumwe umuntu akiga ko apfuye nyine akakubona uri muzima yari azi ko ntakatagise ngo akurangize akabona uracyahumeka biramubabaza yakekaga ko napfuye kera narangiye umukobwa w'umwami diva rero niwe niyumvishaga ko nkiriho ubwo yakekaga ari nk'umuzima wanjye uhageze uburyo nasanze uwera bamugaritse hasi bamwambuye imyenda numvishe bitakibitakiye umugungu w'umwami igikomangoma namumira bunguri nta soni naze inkota arayikwepa arishumba nawe yite kuramo inkota twatangiye guhangana buri wese yumvaga yakuraho undi umutwe twarwanye iminota myinshi ku kibuga cyatubanye gito muri iyo nzu twikanze twasohotse hanze kurwanirayo bitakibitakiye nguyu umuhungu w'umwami nawe ntiyari yoroshye mu kurwana yari yaratojwe cyane ngo kuva akiri muto yari ashyushye cyane akomeye mbega mu byo kurwana yamuhaye umwanya munini wo kurwana nawe cyane yamuhaye ibihe bitoroshye
bigoye kwirebeka kaye narahumirije rimwe ngaruye nsanganimo na famaraso kukaboko yankojeje kukaboko yanshwaratuye ubona maraso yange avorero ni ikoso rikomeye yarakoze ngiye yagomba kubyishyurira aho nahise muhinduka nibaza ibibaye mbeke yaramenze nk'umuntu urimo gukubitwa n'ibintu biri gukoreshwa n'amashanyarazi yewe namwatitse muri bose nk'umuntu udatekereza neza uyu hantu hose nkutangiye mukozeho aho ngaho siri purasi yahise yikubita hasi ndavuga ngo wowe n'akazi kawe rwose ni wowe wizisi muri ako kanya rero irutingabo yaraje angeraho ndetse yari mutaraka ari mu ryerye naravuga ngo ararwanye n'umwanya mibi barahanganye ise uyu bitaki bitaki rero twe tubonye ko kutaka bw'abandi tuhakuye insinzi idasanzwe ndetse nubwo butaka dushatse twabwigarurira ise mpubera uwera rero diva mu byishimo byinshi ndagije nimpindukirira irutingabo ndamubwira ngo wakurakoze kumba hafi mu bihe byose no kuba inshuti nziza ibyinshi nahuye nabyo nibyo nanyuzemo wari uhari nk'inshuti yanjye irutingabo bashinze igiti kigaragara ko aho ubwo butaka tubwigaruriye ndetse twuriye amafarasi kugira ngo tugaruke ku butaka bwacu tuje guhangana na munana munanira se wabo uwera nuri farasi yanjye irutingabo yuri farashi uwera nagombaga kumuheka Directeur rero turi mu nzira bikanze twazengurutswe n'abasirikare abasirikare b'ubusomali bavuze ngo intambara twari tutarayirangiza abasirikare batari bivanze muri iyo ntambara ibyo abasirikare kuna ari benshi n'ukuntu twari tunaniwe navuze ko ahantu tutari bubahava amahoro sinkubeshye inshuti neza amatwi nibyo kandi ubundi intambara nk'izo zo gutungurwa niba byoroshye kuzitsinda uta mu mutwe utiteguye nyine ubundi icya mbere ni mu mutwe ukamenya icyo urwanira buri gihugu cyawe ukakirwanira ugikunze atari ukuvuga ngo ni ibintu gusa by'ibyuka ariko nitwari twiteguye gupfa gutyo gusa twakuyemo inkuta tuvuga ngo tugiye guhangana tunaka busa igihe tutarasimbuka ku mafurashi ngo dutangire duhangane bagiye kubona tubona abasirikare bose mo bararambike intwaro zabo hasi barangije barapfukama bose bahita bazamura amaboko umwe muri bo yahise avuga tubifurije ubuzima buri ibiri ubuzima burambye intwari y'umusore hano mu Busomali hashize igihe kinini tuyobowe n'abantu batita ku bintu tita ku burenganzira bw'abantu baho wakoragaga kusa gato gusa bakaguca umutwi kadukubita bakatwica ntacyo batujijije amakosa utagahaniwe ukayazira ibi byose rero byatewe n'ubuyobozi bubi uyu mwami isi wabitaki bitaki rero igihe kinini twe twarategereje intwari ngo izaza ije kudutabara niba ntibeshye abakurambere bacu bumvishe amarira yacu rero ubuyobozi bwose bw'uyu mwami mubi n'umuhungu we burangiriye aha tewe n'ibintu bikomeye dukoreye n'abaturage bacu bose nk'ingabo twebwe nitwabura icyo turenzaho nitwakibona uretse kuvuga ngo intwari yacu uragahora ku ngoma uragahora ku ngoma wa mfura we turiteguye guhora tuzamura amajwi yacu tukwamamaza twiteguye kubaka ubwami bwacu bushya ni nawe uzakomeza kutubera umuyobozi icyubahiro ni icyawe nyakubahwa nyir'icyubahiro umwami wacu umwe muri abasirikare nuko yahise avuga abandi basirikare bose barahagurutse buri wese agataha ibyubahiro by'ukunda umwami wabo inshuti neza amatwi naratunguye ibyo kubwo butaka ubwo Busomali twariho utari ubwacu ariko mu cyubahiro ngo mabaye umwami ariko nge ntacyo narize ku buryo ngo umuntu yayobora abantu akababera umwami sinabyo narwanishye no muri isi isanzwe ya 2020 kangahe sinigeze mba umuyobozi wa chef de classe cyangwa ngo mbe head boy uva primaire kugira kaminuza ubuse banyizeye gute ngo bangire umwami nakomeje kukumirwa ariko nyine irutingabo n'uwera ndiva nyine bari barimo guseka ba devarienne nge mbaye umwami mushya w'ubusomali nge numvaga nanaseka nibyo abo bari bampesheje icyubahiro nagomba gutuza kugira ngo babone ko batibeshye narabashimiye mbabwira ko intambara itararangira mbabwira ko ngiye ubwami guhangana n'umwami uriyo yari yimitse munana munanira wari umuvandimwe w'umwami abasirikare b'ubusomali bahise bavuga ngo sindi burwane njyenyine ngo turagendana intambwe ku yindi abagizi banabi bose bagomba ngo gushaho abo gufungwa bafungwe kubaka ubwami buzima baranira iterambere n'imibereho myiza twatangiye urugendo rero rwo kugana mu biyaga bigari abo ngabo bari bamaze kukumitamo nk'umuyobozi wabo iwacu ni nk'aho twe tugiye kwabo hose turagaruka rero mu karere k'ibiyaga bigari nibyo munana munanira yari yaramaze kwiyimika yarigize umwami yewe twibuke ko yarwanije mu muvandimwe akamugambanira ngo ashaka kwicara ku ntebe ye ndetse yari yaratangiye kuyobuza inkoni y'icyuma nk'umwami iminsi mike yari yicaye kuri iyo ntebe abaturage bari bamaze kwikanga bari muri mu isi ya mpande eshatu itari uruziga yatangiye kuyobuza inkoni y'icyuma abamupingaga bose mu gihe cy'umwami umuvandimwe we bose yabiciye ku karubanda na famiye zabo amategeko yose yari yayahinduye muri iyo minsi mike byatangiye amategeko mashya nta gusohoka umupaka nta no kwinjira nta kugira uti mbega byose ibyo yari yateguye ubonaga ari ibyo kubangamira abantu gusa n'inyungu se ibyo ko icyo gihe nta matelefoni yabagaho nta makuru yari afite we yari yishingikirije prince bitaki bitaki na se umwami bose batakiri ku isi bavuye aho ubwo bari njye uyoboye ari mu kazi ke nk'ibisanzwe yari yegeranyije abantu 15 n'imiryango yabo ngo bakoze amakosa yari yabajyanye muri cya kibuga ngo bose bagiye gupfira imbere y'abantu babireba icyo gihe ngo yashaka kugikorera ku karubanda abantu bose ngo babibone icyo yashakaga ngo yashaka kubaza umwami ariko utinywa cyane abantu bari baje uri gusigara mu rugo kuri abagenzi babo ngo bakoze amakosa bahano ndetse ibyo bihano ntabwo byari bijyanye n'amakosa bakoze
abasirikare babiri ngo bahere ruhande abandi bari baziritse nyine mu gihe ibyo byari bitaratangira rero nari impagisi n'umukobwa mwamuwera ndi kumwe na Irutangabo n'abasirikare batuvanye mu Busomali nise mvugira hejuru abasirikare babiri ntimugire umuntu n'umwe mukoraho munana rero yambitse nk'abami akimbona yatungwe no kubona nkiri muzima bitsabona ndi kumwe n'uwera umukobwa mwami ariko icyo mutunguye n'abasirikare b'Busomali twari turi kumwe ari bo banzi banje ubundi bakomeye nese mwegende ndamubwira ngo abantu bose wari wishingikirijeho ubu ntibakiriho ubu ni ukurikiye horero kuryozwa amabi wakoze nibyo Duvalier yisegera imbere umukobwa mwami ahita avuga abantu bose baziritse muhite mubarekura abaturage bagomba kubaho nise none munana yahise abipinga cyo yahise avuga yabwiye abasirikare bose ngo batwatake abo basirikare bahise bakuramo inkota kugira ngo batwatake bataratwatake abo basirikare twagarukanye b'Ubusomali batwiyunzeho bahita bakuramo inkota mu gihe inkota rero zari zitaratangira kuvuza ubuhuha nko muri za Sipatakasi nahise mvuga ngo batusi narabihuriye mbwira b'Ubusomali ngo mwatake munana munanira rero abonye abasirikare be barimo kugenda baneshwa ahitegera uwera umukobwa w'umwami aramufata yise wigize umwamikazi gisi napfa njyenyine uyu nguyu n'umwana wanjye nibyo ukunda cyane nawe ubwami twabura twiseho kugira ngo mbuburi njyenyine gusa avuze atyo nise ntangira gutitira bitewe n'uko yarakoze ahantu nkunda cyane nise nibuka aho nturutsira muri 2024 nibuka ukuntu nazubaye gato nkasanga sashe sasa uri munyuzeho n'ubwo urya nyuze ahantu hatari mu cyicu ndibye mbona n'aho nzubaye rero iki cyo cyamwica akica umuntu nkunda kandi ni mu maboko ya wa muntu nyine uko muhanga hahakera munana munanira niwe Abdurutwari bo nyine si wabo wa sashe uyu ni sashe aha akaba Diva Uwera yaravuze ibi bintu rero n'ubundi nazubaye ubu ni experience ndayifite nibyo akongera kubaho ntago yamukozeho inkota ukoje inkota nazo asubira nkasanga yagize ikibazo sinashatse ko ibintu byongera kubaho uyu ni ufite ibyishimo byanjye sinkubeshye numvuga nshimishijwe no kubaha muri ubuzima bwa kera ariko nshimishijwe no kubona umusheri wanjye abayeho n'isi nta kibazo na kimwe ngomba rero kumurinda no kumurwanirira narebye hasi ndambona umuheto nawunaze n'akaguru mpita nsama mwambi rutingobe yari hanagishye nanaze mu gato vuba vuba ndafora mpita ndekura mu mbaraga undi atazi ibibaye mbega nari mpimye munana munanira byari byoroshye ko umwambi umufata iyo nibeshya gato uwo mwambi ari gukubita Uwera abasirikare bose bari batumwe n'ibintu ngiye gukora nta muntu wari uzi ko kuko yari yatambitse Uwera imbere ye umwambi wacamo ukagenda ugafata uyu munana munanira umuntu wese yaravugaga ngo uyu uri imbere ni uriya mwambi uri bufate ndetse munana munanira yansigaga mu gasuzuguru azi ko ibyo ngiye gukora ngiye kwiyicira uyu mukobwa w'umwami nyine abona ko ngiye kumwiyicira ndetse umukobwa w'umwami yari yabize ibyuya we yari abizi ko ntashobora guhamya uburi inyuma ye narafoye mpita mbwira Uwera umukobwa w'umwami ngo ntutinye ntunatitire Diva tuze we n'ingoshyi ntuzizunguze munana munana yari arimo kunsekera ye anseka abara amasegonda ngiye kurekipuriraho uwo muheto nyine nafoye uwo mwambi n'ubundi yari kuba yamurangije yamuciye umutwe ikinyamenyo ndarekura nta muntu wari wiyumvishaga ibibashye aho yarafatiye ya nkota nabonye akayaga gato gusa umwambi nawunyujije mu kwaha kubera hahandi neza neza sashe isaso ryanyuze umwambi wamunyuzemo uragenda ukubita neza munana munanira ya nkota iti ikubita hasi Uwera yishumbye gato nubwo umwambi wari wamunyuzemo nyine mu kwaha namukomerekeje sinatinjijemo munana munanira nahise mwohereza indi myambi itatu yihuta kuko nabonaga ko iyi ari nka virusi irimo gushakisha ubuzima bw'umugabe bw'amikasi umukobwa w'umutima wanjye muri iyo si y'ubwami nyine aho ngaho nahise mwegera mujumba inkota mvuga ni uyu ni mubi cyane amateka ya munana munanira rero naho yararangiriye nyuma y'izo ntambara zose rero abantu bose batangiye kudukomera amashyi ngo rero bari banyimitse kuba umwami kuri ubwo butaka bwacu ndetse n'Ubusomali bwose twabwigaruriye koneka intwari z'abagabo rero zikongera inzozi za mama nabashije kuzihagararaho ubwo izo nzozi zigeze uvuga ngo igihe icyo cyose mama nzajya mugura icyo ashatse igihe agishakiye abeho neza none kubona nimba uyu mwami kuri ubwo butaka mama ntiyari kugera ku cyo ashaka cyose yari kuba umugabe kasi ndetse imbere y'umwaduka w'abazungu mama bamwubahaga kubi n'abaye umwami ndetse buri wese yari amuzi nka mama wa nyir'icyubahiro nyine cyubahiro nyina w'umwami umugabe kazi amasaha icyo yashakaga ntakibone icyo yashakaga cyose bahita bakimuzanira afite n'abasha icyo yashakaga kujya hose yagendaga bamugaragiye inkoni z'ibwami nyine icyo ashaka gukora akagikora n'amuhagaze hejuru nibyo nari mbizi ko hariya mu bwami mpabaye nk'umwami ariko kuri iyi si navukiye 2024 mbona nk'umusasi rero nibyo tumye nicuso kuko nari mbayeho neza cyane nibyo ubu buzima bwo mu isi ya kera bwishimiye cyane ndi umwami ndetse nahoraga nisekera ndetse navuga ngo mpana nubwo kuri iriya si naba narasubiye muri bya bitaro sinyiri ariko nibereyeho gutya nakomeza kwibera ibwami mu bihe bya kera nabonaga nta mpamvu ya stress ngo amatachi n'amatelefone n'ibiki nabonaga ko ningaruka kuri ino si isanzwe ari stress za buri kanya ariko icyanyibukaga nibukaga ko ariyo mama kabayo na Sasha kandi dufite isezerano ryo kujya kurako bakize tugakora ubukwe ariko bityo ko buri kanya nabaga ndi kumwe n'Uwera Diva umukobwa w'umwami
yarabaye umugabe umwami kazinyi ariwe mudamu wanjye yahumuraga iruhande akuru ubwenge nkakeka ko wenda yaba ari Sasha uza kunsura mu bitaro kuno ntwe yarafite uburenganzira bwo kuza kunsura mama nawe nk'umugabe kazi nkakeka ko baza kundeba mu bitaro aho ngaho nyine guraho hose nibonaga ari wini ari ibintu byiza cyane cutuneza amatwi iminsi yari icumye rero imyaka itanu yarashize ndi umwami nayoboye abantu neza bishimye ndetse buri wese yari yishimye n'unyuza akakubwira ngo ni umuyobozi mwiza yego umuyobozi mwiza arivugira ibikorwa bikagaragara mbega iki niyo ushatse ngo uba babibajije ngo si uyu muntu muracyamushaka ngo turamushaka ahubwo ibihe byose imana yamuduhaye ngo yarakoze ni uko biba byifashe yari umuyobozi mwiza nyine hari amahoro hari umunezero ndetse n'iterambere nyuma y'imyaka itanu njyewe nuwera gifu twabashije kubyara umwana w'umuhungu uyu rero yari igikomangoma niwe ari kuzaba umwami mu gihe kizaza ubwo rero za nzozi nari mfite zo kuzabyara n'umukobwa nkunda zari zagezweho nshimishijwe no kubona umugore wanjye yambyariye umwana dusa kuri buri kimwe ubwo rero ndibwo ko umunsi naniwe cyane nari ndyamye umwami ndi nirambitse nyine nibambitse ku manywa nari nabwiye ndetse n'abasirikare b'ibwami ngo nimagire umuntu bemerera kuza kundeba ndimo nashaka kuruhuka nta stress nari nyine mu gihe nari ndyamye umwana wanjye yarashe yari umwana muto w'imyaka nk'ine yatangiye kunkubaganira amfata mu bwanwa aho nari ndyamye ashaka kunkora mu bitotsi yakomeje kunkorakora ashaka kumva mu bitotsi nibyo nari naniwe no kureba byari byananiye noneho reka nduhuke ndananiwe papa warananiwe sibyo umwami arananiwe mu gihe nkiri muri ibyo rero numva umwana akomeza ukundisha umutwe mbyutse ijwi ry'umwana wanjye rero riba rihindutse numva ribaye ijwi rya mama umubyara mama numvishe ari kuvuza impundu arimo kunzuguza mu mbaraga yishimye arimo gusimbuka numva abantu bakomye amashyi Clement urakangutse mana yanjye imana ishimwe mana yanjye nakangutse rero mbona amatara yaka abantu bameze nk'abansuye mu bitaro nikanze ngarutse muri yasi y'amashanyarazi n'amateleviziyo awe mana uhabwa icyubahiro shutuneza amatwi nakwitanye n'uko mama uko nari namusize rero cya gihe yavuye muri koma yarakize ndetse ku bitaro Sasha bebi wanjye nawe yari yahashe n'abameti n'abandi bashuti banjye benshi n'abo twiganye kaminuza ngo nanjye nari naragiye muri koma igihe nagiye kurwana na ba bantu nikanga nkangukiye kuri ino si rero ndetse nabyukanye imbaraga nyinshi ntangira kubahobera serumu bazinkuramo abaganga nibo bari bababwiye ko nakangutse nyine naho igihe nashibukaga ngo agatoki ka mbere karakoze banshyiraho imashini nibwo natekerezaga ka kana kanjye rero muri yasi ya kera ariko kari kumbyutsa nkangutse nibwo nasanze bahageze ndimo kurandi mu bizunga nsanga abantu benshi amakuru bayamenye ko nakize ko ngarutse ntangiye no kuvuga nyine mama nibwo yavuzaga impundu Sasha shirongeye kuri kaminuza nawe yarahari shutu neza amatwi ibyo bibi byiza cyane nyuma bansezereye ku bitaro twibuke ko shirongeye Sasha afite imitungo myinshi cyane baba baramusigiye naye indi yarayiburanye wamwicanye arafunzwe ariko ngo yabaye ikimuka naramumugashe amategeko yagaragaje ko nta makosa mfite ndetse twibuke ko Sasha imitungo yari mpuzamahanga twatangiye kuba ubuzima bwiza rero navuye ku bitaro iminsi yari icumye mbanyeho na mama nise mama asigaye abantu heza nta kintu kibuze abo mu maparitoma y'iwabo wa Sasha mushuti wanjye Rutingabo Sasha yamuhaye business ubu barakora ibyo yigiye si byo akora ubu ni umukire agenda mu modoka njye byari ngombwa ko mbaza kwiyondora nyuma yaho twari kujya mu bukwe ubukwe bwiza cyane Sasha yawe ushatse ko tubukorera ahantu heza cyane ashaka ko tujya ku mazi ku nyanja ngo tukabukorera muri iconic of sea y'amato nyine ubona yaka ibintu bishashagirana aberamo ibirori bidasanzwe byo ku isi twagombaga kujya kumara muri ubwo bwato amezi atatu ndetse na mama yarashe n'abaye Rutingabo n'abashuti banjye bose b'inkuru z'urukundo mix baje muri ubwo bukwe mu mazi mu bwato buhenze cyane burimo ibintu byose twamaze y'amezi rero ndagutumiye mu nkuru indi ikurikira nizere ko ari cyo ukuye muri iyi nkuru ubuzima bubamo byinshi nubona ibyo bigenda neza ibyo wifuza n'abandi ko byagenda neza usabira abandi umugisha ku mana nibyo ubuzima buzira umuze kandi bw'iterambere twumvisha umusore wacu Clement ibyo yanyuzemo akajya no mu bihe bya kera nubona umusazi ntiwamenya ngo ntawamenya abashije kugusobanura ibyo ari gucamo nurabona se amafoto kuri interineti ngo aha yari akiri muzima aha yari yarasase ngo urebe ukuntu biba bimeze ntiwamenya ibyo ari gucamo niyo mpamvu duhora dusaba Imana ngo itunyuze mu byiza mwibutsa ko izi ari inkuru nyandikano ziba zijya gusa n'ibibaho audiobook nge ndi Clement ndagutuma indi nkuru ikurikira ariko byarangiye neza birangira nge na Sasha tubanye kandi abagizi biba nabi bose bafunzwe abandi batakiri ku isi ibyo nabayeho muri isi ya kera nibyo hari abantu babinyuzemo hari n'abandi bazasa dukomeza gusaba Imana ibyiza gusaba iturutse ku Mana imvura y'umugisha ikomeze ihuri ibyawe duhure mu nkuru ikurikira yari inkuru yawe rero ngo naho ubundi nasara ngo yiye peace and love peace out